Aleluya, aleluya, shuti mwene data unteze amatwi, ugusuhuza ni mwene so Pastor Leonce, Imana iguha umugisha. Ndakurarikira yuko dusangira ijambo ry'Imana, ariko kandi mbere yo kugira ngo turisangire reka tubanze dusenge. Mana data wa twese uri mu ijuru, muremye ijuru n'isi, Mana yo kwiringirwa no kwizerwa, ubuntu bwawe, imbaraga n'imbabazi zawe nibyo bidukwiriye. Aya masaha dusenga turasaba twinginga ngo ukuboko kwawe gukomeze kubana natwe. Dore tugiye gusangira ijambo ryawe n'uyu mwene data cyangwa mushiki wanjye unteze amatwi. Ndasaba ninginga mu izina rya Yesu ngo umwuka wera ariherekeze, kandi ngiye kuryigisha nanjye ampa imbaraga n'ubwenge bwo kurushaho kurisobanura ku bwa Yesu Kristo umwami wacu. Amen, amen. Nshuti mwene data unteze amatwi, reka nkomeze ngushimire cyane uyu mwanya utanze wo kumva ijambo ry'Imana. Rero kuri uyu mwanya ndagira ngo nkubwire ko tugiye kuganira hejuru y'uko wagira imibereho ifite impinduka nziza, itanga umusaruro cyangwa yera imbuto ndetse yemwe zishimishije. Nshuti yanjye unteze amatwi, buriya imibereho ugira utava aho uri ngo wigire imbere uve mu bwiza ujya mu bundi irababaza cyane. Imibereho inezeza ni ya yindi ubona utera urutambwe wigira imbere, wanasubiza amaso inyuma wabona aho uri kuva n'aho uri kujya ukumva biguteye ibyishimo. Rero kugira ngo ugire imibereho ifite impinduka nziza, itanga umusaruro cyangwa yera imbuto, ugomba kugira ingamba zitandukanye zituma udasubira inyuma, ugakomeza ukajya imbere, ukava mu bwiza ndetse ukajya mu bundi, mu buzima bwawe bwabo bwo mu mwuka ndetse n'ubw'ubugingo ndetse n'umubiri. Kuko ijambo ry'Imana iyo turisomye mu Batesalonike ba mbere ibice 5 umurongo wa 23 ritugaragariza ko tugomba kurinda ubugingo bwawe ukaburinda, umubiri wawe ukawurinda n'umwuka wawe ukawurinda, kugira ngo bitazabaho umugayo ubwo Yesu Kristo azaza. Inshuti yanjye rero ndaguhendahenda mu izina rya Yesu ngo wumve ko ni byiza kandi ni iby'ingenzi kugira ngo urusheho gutera imbere kandi ugira intambwe utere imbere, ugira intambwe zishimishije, yuko ugomba kubigiramo uruhare mu izina rya Yesu. Kugira ngo rero urusheho kubisobanukirwa neza, reka dusangire ijambo ry'Imana turi buze gusoma muri Luka ibice 13 duhereye ku murongo waho wa 6. Luka ibice 13 uhereye kuri uriya murongo wa 6. Reka dusome mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Haranditse ngo, kandi abacira uyu mugani ati, hariho umuntu wateye umutini mu ruzabibu rwe, bukeye araza gushakaho imbuto arazibura. Abwira umuhinzi ati, dore uyu ni umwaka n'uwa 3 nza gushaka imbuto kuri uyu mutini sinzibone, uwuce urakomeza kunyunyuriza ubutaka. Nawe aramusubiza ati, databuja, uwureke uyu mwaka nawo muhingire mufumbire, ahari hanyuma wakera imbuto, icyakora nutera uzawuce. Imana yacu nishimwe. Mwene data mushiki wanjye wowe unteze amatwi, ndagira ngo nkomeze nkubwire yuko ugomba gutera imbere. Iri jambo ry'Imana tumaze gusoma rigiye kudufasha kugira ngo turebe nibura intambwe enye, nubwo wenda hariho intambwe nyinshi, ariko muri iyi nyigisho turebe intambwe enye zagufasha kugira ngo ubashe gutera imbere, ugire impinduka nziza, uve mu bwiza ujya mu bundi. Kugira ngo tubigeraho neza, reka twibaze iki kibazo: ese ni izihe ngamba ugomba gufata zituma utasubira inyuma ugakomeza gutera imbere? Ingamba ya mbere ni ukugira umuco mwiza wo kwigenzura mu gihe runaka, ko hari aho uva kandi ko hari aho werekeza, ukareba ko
hari umusaruro ufite cyangwa imbuto urimo kwera mu mwuka cyangwa se mu bugingo cyangwa se mu mubiri. Wibuke ko twasomye muri Luka ibice 13 umurongo wa 6 kugeza ku wa 9 iby'uriya mugani, uriya muhinzi wateye uruzabibu, ariko ngo akajya agiye uko bukeye akajya aza kugenzura, bwacya akaza kugenzura, ngo icyo gikorwa arinda ubwo gikora imyaka 3 yose, kandi ntiyagira imbuto ngo abona kuri kiriya giti. Ariko ngo igihe kigeze ararambirwa, aravuga ati ngende mbwire uyu muhinzi uri muri runo ruzabibu, mubwire ngo uwuce uwurandure kuko nta mbuto yawubonagaho. Rero ndagira ngo nkubwire nshuti yanjye, Imana yakuremye ikaguha umwuka, ikaguha ubugingo, ikaguha umubiri wambaye, ijya igira igihe cyo kugenzura, ikaza ikareba niba ibyo ukora ibyo bintu bitanga umusaruro, ikagenzura ikareba ubuzima bwawe bwo mu mwuka, ubuzima bwawe bw'ubugingo, ubuzima bwawe bw'iterambere risanzwe byo muri uwo mubiri, hari imbuto butanga, hari aho uva n'aho ujya. Bijya bibabaza kubona uriho mu buzima butagira impinduka, bitera agahinda Imana, kandi nawe biraguhombya. Jya ugerageza winjire mu buryo bwo mu mwuka, uve mu bwiza ujya mu bundi, kandi nanone no mu iterambere ry'ubuzima busanzwe bibuko uve mu bwiza ujya mu bundi. Kandi ibyo kugira ngo ubigere nk'uko tubibonye, ugomba kugira umuco mwiza wo kwikorera igenzura. Iyo udakora igenzura ry'aho uva n'aho ujya, ukomeza kwizengurukaho, ntutere imbere. Indi ntambwe ya kabiri ni uko ugomba gukosora amakosa wakoze atuma udatanga umusaruro, yaba ari mu buryo bwo mu mwuka, yaba ari mu buryo bw'ubugingo, ndetse n'uwo mubiri wambaye. Mbese ugakosora amakosa, kuko iyo utayakoze ugatinda kuyakosora, amakosa akomeza kugusubiza inyuma, ntugere aho wagombaga kugera. Rero nshuti yanjye, jya ugira igihe cyo gutekereza, uvuge ngo wa makosa we, yego naragukoze ariko sinzongera kugukora. Mbese uhakanire Satani nawe abimenye ko aho hantu wasitaye, aho hantu wagize intege nkeya, kutazongera kuzigira mu izina rya Yesu Kristo. Kandi nanjye ndimo kukwigisha kuri uyu mwanya, ndakwaturaho imbaraga z'Imana zigushoboza gukosora amakosa wakoze, kugira ngo ntuzongere kuyasubiramo ukundi mu izina rya Yesu. Indi ntambwe ya gatatu ni uguhitamo ibyo ugomba gukora bituma utanga umusaruro, ukagera ku ntego zawe, yaba ari mu mwuka, yaba ari mu bugingo, yaba ari ku mubiri. Mbese ugahitamo neza ibyo ugomba gukora bituma utanga umusaruro. Uwo uri w'uyu munsi ni umusaruro wahahise hawe, w'ibyo wahisemo gukora, kuko buriya ibyo wagiye uhitamo gukora cya gihe nibyo bitumye uri uwo uri we uyu munsi, nibyo bitumye uri muri ibyo biro, nibyo bitumye uba muri iyo nzu, nibyo bitumye warashyingiranywe n'uwo mugabo cyangwa se uwo mugore, nibyo bitumye ushobora kuba urimo kwiga muri uwo mwaka wigamo. Uburyo wagiye uhitamo mu bihe byashize nibyo bitumye uba uri we uyu munsi, kandi nanone ubu uzaba we ejo ni umusaruro w'ibyo uzaba warahisemo gukora uyu munsi. Niba utagira umwete wo kugira ngo ushakishe ukuntu utera imbere, ukava mu bwiza ukajya mu bundi, umenye kuri kwangiza ejo hawe hazaza. Rero mu izina rya Yesu, reka kwihemukira, reka kwihohotera, tangira wuzure umwuka wera, tangira wambara imbaraga z'Imana. Ejo hawe hazaza hazabe heza, Imana ibigushoboze mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Kandi intambwe ya kane, ugomba gushyira mu bikorwa ibyo wiyemeje gukora. Reka nkubwire, hari abantu bagombye kuba barageze ahantu hashimishije, ariko kuko badashyira mu bikorwa, bakagira ubunebwe cyangwa bakagira ubute, bigatuma bakomeza kuba mu buzima budafite impinduka nziza cyangwa budatanga umusaruro. Ndaguhendahenda mu izina rya Yesu ngo ujye ushyira mu bikorwa ibyo wiyemeje. Iyo dusomye ijambo ry'Imana muri Yosuwa ibice 18 umurongo wa 3, reka naho tuhasome uhumve. Yosuwa ibice 18 umurongo wa 3 haranditse ngo, Yosuwa abwira Abisirayeli ati,
muzageza he kugira ubute bwo guhindura igihugu Uwiteka Imana ya sogokuruza yabahaye? Ahangaha yabateraga umwete akababwira ati mbese yemwe Besirayeli mwe, muzageza he kugira ubute bwo guhindura igihugu Uwiteka Imana ya sogokuruza yabahaye? Hano Uwiteka Imana Abisirayeli yari yarabahaye igihugu cy'isezerano ko bagomba kuva muri kiriya gihugu cya Misiri cy'uburetwa bari barimo Farawo bazengereza, bakashyira mu bikorwa, bakagenda bakajya mu gihugu cy'isezerano cy'amata n'ubuki, Kanani yabo bakayitahamo bakaba amahoro. Ariko gushyira mu bikorwa bikabananira pe. Nicyo cyatumaga Yesu ababwira ati mbese ye muzageza he koko? Muzageza he kumva yuko mutashyira mu bikorwa, mutashirika umwete ngo dushyire mu bikorwa, duhindure tujye mu gihugu cy'isezerano Uwiteka Imana yaduhaye? Nawe ndagira ngo nkubwire ngo hari amasezerano Uwiteka Imana yaguhaye, hari aho Imana ishaka ko ugera, hari ibyo ugomba gukora, hari abo ugomba gukura. Buriya muri wowe harimo ubushobozi bwinshi, nta nubwo bigomba kurangirira kuri wowe gusa, oya, bigomba no kugera ku bana wabyaye, ku baturanyi bawe, ku gihugu cyawe, aho ngaho ukorera, mu isi muri rusange, na n'ubu n'isi yabaye nk'umudugudu. Muri we harimo ubushobozi, ariko nsaba Imana ngo igushoboze, igukingurire imiryango, amaso yawe ahumuke, ubashe kumenya yuko hari aho ugomba kugera. Ndaguha urundi rugero rugutera imbaraga kandi rushimishije. Igihe Esiteri yasengaga, yaravuze ngo, yarafite intego aravuga ngo dusenge iminsi 3 twiyiriza ubusa tutarya, ariko nyuma yo gusenga ndahita ngenda sange umwami, nirengagije protokole cyangwa se amabwiriza yo gusanga umwami. Bivuze iki? Amaze gusenga agasanga umwami, Imana yakwihise ikoresha umwami amutunga inkoni. Utarahaguruka ngo ushyire mu bikorwa, ngo ugakomeza ukavuga ngo nzakomeza gusenga gusa, ntibihagije. Gusenga ni byiza, ariko nanone Imana imaze kuvugana nawe, tangiye ushyire mu bikorwa. Imana igushyigikire, Imana ikwambika imbaraga, Imana ihe umugisha iyo mirimo ukora, Imana ikwagure, Imana ikomeze ikuzamure. Abantu bazasigara batangazwa cyane n'uburyo uri gutera imbere, kuko si wowe, n'imbaraga z'Imana ziri gukorera muri wowe, ndetse ubitewe na ziriya ntambwe enye tubonye. Ya mbere, kugira umuco mwiza wo kwigenzura mu gihe runaka y'ibintu ukora. Bwa kabiri, gukosora amakosa wakoze ntuzongere kuyagwamo. Gatatu, guhitamo ibyo ugomba gukora kandi bitanga umusaruro. Kane, ugashyira mu bikorwa ibyo wiyemeje gukora. Rero ndasenga nsaba Imana yo mu ijuru ngo ibikubashishe mu izina rya Yesu Kristo. Kimwe mu byo ngira ngo nkubwire, ikijye kiguca intege cyangwa kigatuma utagera aho ugomba kugera, ni imbaraga za Satani ziza zishaka kugira ngo zice ubusabane bwawe n'Imana. Kandi ikintu cya mbere zikoresha ni icyaha. Icyaha kijya gituma utaba ugomba kuba we. Icyaha kijya gituma ubusabane bwawe n'Imana bwangirika. Aya masaha rero ndagusengeye mu izina rya Yesu ngo wakire kwihana no kubabarirwa mu izina rya Yesu, kandi Imana igushoboze kuva mu bwiza ujya mu bundi. Ese hari aho ubona umwuka w'Imana akomeje kugutungira urutoki akubwira ngo hariya? Aho ngaho niho tugiye gusengera mu izina rya Yesu ngo wihane. Kandi nanone niba uri gutega amatwi y'inyigisho ukaba utarakira Kristo Yesu nk'umwami n'umutegetsi w'ubugingo bwawe, iki ni igihe cyawe cyo kwemera Kristo Yesu, ukamwakira mu bugingo bwawe, bikagushoboza gutera intambwe ukava mu bwiza ujya mu bundi. Imana ibigushoboze mu izina rya Yesu. Reka rero dusenge. Mana Data wa twese uri mu ijuru, uri Imana yo kwiringirwa no kwizerwa, uri amahoro yacu kandi uri imbaraga zacu. Wadusezeranije kutazadusiga kandi kutazaduhana. Kandi n'aya masaha dusenga, ndasengera mushiki wanjye cyangwa mwene data warunteze amatwi ngo umuhe kuva mu bwiza ajya mu bundi, atere imbere mu izina rya Yesu. Aho yaba yaragiye akiranirwa hose, bigatuma ubusabane bwe hagati yawe nawe Mana bwangirika, ndongere ndaburemye mu izina rya Yesu. Imbabazi z'Imana zimugereho, amaraso ya Yesu Kristo amutwikire.
kandi n'uyu nanone wategaga amatwi ijambo ry'Imana akaba atarakira Kristo Yesu, nawe umuhe kwakira agakiza no kumenya ko Kristo amubera umwami n'umutegetsi w'ubugingo bwe. Mbisabye gutyo nizeye kubwa Yesu Kristo umwami wacu, amen. Nshuti warunteze amatwi, Imana iguhe umugisha kuko wateze amatwi ijambo ry'Imana. Wari kumwe na mwene so Pasiteri Leonce. Imana iguhe umugisha. Shalom, shalom.